Good evening, listener. Mugoroba mwiza baduteza amatwi. Voice of Hope Radio listener. Mwese abateze amatwi Radio Ijuru y'Ibyiringiro. We are happy that you are with us. Tunejejwe nuko turi kumwe. Remember, we are on the series of spiritual revival with the theme Walking with Jesus. Mwibuke ko turi kwigana ibyigisho bijyana n'ubyutse mu by'umwuka. Kunsanganyamatsiko ivuga ngo kugendana na Yesu. Yes, kugendana na Yesu. Kugendana na Yesu. And we are already now on the third night. None ubu tugeze ku munsi wa gatatu. Lesson number 3. Tugiye kwiga icyigisho cya gatatu. Thank you for joining us. Turabashimiye kuba mwahisemo kudukurikira. Our topic for today is. Uyu mugoroba ingingo tugiye kuganiraho iravuga ngo Can God be known? Mbese abantu bamenye Imana? I will start with a short story. Ndatangira mbabwira igitekerezo kigufi. A story of a little boy staring at the window of a donut shop, cookies shops. Ni igitekerezo cy'agahungu gato kari gahanze amaso cyane karebera mu idirishya mu iduka rito ryacuzaga utugati duto turyoherera cyane. The boy salivated, oh, he wants to have that cookies. And then he groan in his heart as he looked at the cookies through the glass of the window. Umwana w'umuhungu yamiraga amazi yakikoroza ubwo yitegerezaga umutetsi yamurebera mu idirishya areba utwo tugati twiza umutetsi atuzana agenda yigengesereye cyane. Just look inside. Umwana akareba hirya aho utwo tugati turi. Colorful cookies displayed there. Akare uburyo utu tugati dufite amabara atandukanye turambitse aho hantu. Then a policeman who is watching him come beside him. Maze noneho umupolisi wari uraho inyuma aza kubona umwana w'umuhungu araza aramwegera hagara inyuma ye. The police said, son, would you like some of those? Nuko umupolisi aramwegera amubaza ati yewe muhu none se ushaka kuri turiya tugati. The boy replied, oh yes, I would. Wa muhungu ati yego nibyo ndadushaka. The police went inside. Wa mupolisi arinjira imbere and brought a dozen of fresh donut and give it to him. Maze aragenda azana utugati 12 tugishyushye rwose twiza aduha wa mwana w'umuhungu. Oh, he was so happy. Wa muhungu arishima cyane. And as the police turned to walk away, the boy asked quietly. Maze wa mupolisi ubwo yari ahindukiye agiye kwigendera wa mwana w'umuhungu aramubaza ati Mister, are you God? Mbese uri Imana? Are you God? Mbese uri Imana? The boy saw God in this policeman. Uyu mwana w'umuhungu yabonye Imana muri uyu mupolisi. Because the boy knows that God is a kind and good man. Kubera ko uyu mwana yari azi ko Imana yayigereranya n'umuntu mwiza ndetse umunyabuntu. If children knows God, it means God can be known. Niba abana bazi Imana bisobanuye ko Imana yamenyekana. Remember the story in the Bible, a centurion, Roman soldiers, pagan at the foot of the cross. Mwibuke muri Bibiliya ahavugwa umusirikare watwaraga abasirikare ijana wari umusirikare w'umupagani w'umuroma wari uhagaze hasi y'umusaraba. You can read the story in Mark 15:29 when the centurion which stood over against him saw that he so cried out and gave the ghost, he said, this is the centurion said, truly this man was the son of God. Igitekerezo mwagisoma muri Mariko igice cya 15:39 ahatubwira ngo umutwe w'abasirikari wari uhagaze yerekeye Yesu abonye apfuye cyo aravuga ati nukuri uyu muntu yari umwana w'Imana. And the dying thief, remember when Jesus was crucified, there are two people beside him. Ndetse na wa mujura cya gisambo cyapfiraga ku musaraba muribuka ko Yesu abambwa hari ibisambo bibiri byari bibanje iruhande rwe. One of them umwe muri byo said to Jesus in Luke 23:42 yabwiye Yesu nkuko tubisanga muri Luka 23:42 ati Lord, remember me when thou comes into thy kingdom. Mwami uzanyibuke ubwo uzazira mu bwami bwawe. So a thief
knew Jesus. Rero igisambo cyamenye Yesu. Now the question comes, how then shall we know him? Noneho uyu munsi turabazwa ikibazo ngo none Imana twayimenya dute? How then shall we know God? Twamenya Imana dute? There are three ways of knowing or the revelations of God. Hari uburyo butatu twamenya cyangwa se uguhishurwa dutatu twamenyera mu Imana. Number one, we can know God through creation. Icyambere nuko twamenyera Imana mu byo yaremye. Number two, we can know God through the scriptures, through the Bible, through the roadmap that we have. Icya kabiri nuko twamenyera Imana mu byanditswe byera muri Bibiliya, muri ya karita y'urugendo. Number three, we can know God through Jesus Christ. Icya gatatu nuko twamenyera Imana muri Yesu Kristo. Let's see through creation. Mureke turebe uko twamenyera Imana mu byaremwe. Psalm 19:1 said, "The heavens declare the glory of God, and the firmament shows his handiwork." Zaburi ya 19 umurongo wa mbere iravuga ngo ijuru rivuga icyubahiro cy'Imana, isanzure yerekana imirimo y'intoke zayo. Everyone can learn of God through nature and human experience. Buri muntu wese ashobora kumenyera Imana mu byaremwe ndetse nibiba ku bantu. Number two, cyakabiri, we can know God through the Bible. Dushobora kumenyera Imana muri Bibiliya. The Bible does not prove God's existence. Ntabwo Bibiliya itugaragariza inkomoko y'Imana n'uko yabayeho. The Bible assumes that God is there. Ahubwo Bibiliya iza ishimangira ko Imana yari iriho iriho. Remember the first text in the Bible declares that there is God. Mwibuke umurongo wa mbere muri Bibiliya uvuga neza ko Imana iriho. Genesis 1:1, in the beginning God created the heavens and the earth. Mwitangira igice cya mbere murongo wa mbere haravuga ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. The Bible reveals God's essential qualities through his names, through his activities and attributes. Bibiliya ihishura iby'ingenzi biranga Imana mu mazina yayo, ibikorwa byayo n'imico yayo. The importance of God's names disclosing his nature, his character and qualities are revealed in the commandment number 3. Uburemere bw'amazina y'Imana agaragarira mu kamero kayo, mu mico yayo ndetse n'ibiyiranga, ibyo byose bihishurirwa mu itegeko rya gatatu. So God's name is very important. Bityo rero izina ry'Imana ni ingenzi cyane. That's why commandment number 3 in Exodus 20:7 says, "You shall not take the name of the Lord your God in vain." Niyo mpamvu itegeko rya gatatu ribivuga neza ritubwira mu kuva igice cya 20:7 ngo ntukavugire ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe. Let's see the name of God in Hebrew. Mureke turebe amazina y'Imana nk'uko avugwa mu Giheburayo. The first one is El and Elohim, which means God. Izina rya mbere ni El na Elohim, bisobanuye Imana. El or Elohim means it reveals God's divine power. El Elohim bisobanuye ko kandi bihishura ububasha bw'Imana. The name depicts God as the strong and mighty one, the God of creation. Aya mazina yombi agaragaza Imana hariyo munyabubasha, umunyabushobozi bwose Imana yaremye. You can read in Genesis 1:1, Exodus 20:2 and Daniel chapter 9:24. Ushobora kubisoma mu itangiriro igice cya mbere umurongo wa mbere, mu kuva 20:2 ndetse no muri Daniel igice cya 9 umurongo wa 24. Number 2, izina rya kabiri, Hebrew names of God, El Elyon. Izina rya kabiri ry'Iheburayo rivuga Imana ni El Elyon, means God most high. Bisobanuye Imana isumba byose. It focus on his exalted status. Ibi byerekeje ku kuba Imana ishyizwe hejuru cyane. You can read in Genesis 14:18-20, Isaiah 14:14. Kandi byo wabisoma mu itangiriro cy'icya 14 umurongo wa 18 kugeza 20 na Yesaya 14 umurongo wa 14. Number 3, Adonai, which means Lord.
Izina rya gatatu ni Adonai, risobanuye Uwiteka. Picture God as Almighty Ruler. Bisobanuye cyabyerekeza ku Mana nk'umutware ushobora byose. We can read in Isaiah 6:1 and Psalm 35:23. Ibyo wabisoma muri Yesaya igice cya gatandatu umurongo wa mbere na Zaburi 35 umurongo wa 23. Number 4, El Shaddai means God Almighty. Izina rya kane rivuga El Shaddai, risobanura Imana ishobora byose. Portray the Almighty God, the source of blessing and comfort. Bisobanuye kandi byerekana Imana nyirushobozi bwose, isoko y'umugisha no gukomezwa. Exodus 6:3, Psalm 91:1. Ibyo wabisoma mu kuva igice cya gatandatu umurongo wa gatatu na Zaburi ya 91 umurongo wa mbere. Number 5. Izina rya gatanu, Yahweh or Jehovah or Lord, bivuze Yehova cyangwa Uwiteka. This name stresses God's covenant faithfulness and grace to us. Iri zina rishimangira isezerano ry'Imana ryo kwizerwa ndetse n'ubuntu bwayo. You can read in Exodus 15:2-3, Hosea 12:5-6. Ibi wabisoma mu kuva igice cya 15 umurongo wa 2 n'uwa 3 no muri Hosea igice cya 12 umurongo wa 5 n'uwa 6. In the New Testament, mu isezerano rishya, He is called Father. Imana yitwa Data. Father used by Jesus to bring us into a close and personal relationship with God. Iri zina Data ryakoreshejwe na Yesu ubwe kugira ngo adushyire mu mubano wa muri muntu wese ku giti cye umutera komatana n'Imana. You can read in Matthew 6:9 and Mark 14:16. Ibyo wabisoma muri Matayo igice cya 6 umurongo wa 9 na Mariko igice cya 14 umurongo wa 16. Let's see God's activities. Mureke turebe ibikorwa by'Imana. Number 1, God is a creator. Icya mbere, Imana ni umuremyi. Genesis 1:1. Itangira igice cya mbere umurongo wa mbere. Psalm 24:1-2. God is a creator. Na Zaburi ya 24 umurongo wa mbere n'uwa 2 hatugaragariza ko Imana ari umuremyi. God is not only creator, number 2, he is the upholder of the world. Imana si umuremyi gusa, ahubwo icya kabiri nuko Imana isigasiye isi. He sustained what he created. Niyo isigasiye kandi beshejeho ibyo yaremye. Hebrew 1:3. Abaheburayo igice cya mbere umurongo wa 3. Number 3, He is the Redeemer and Savior. Ukikorwa cya gatatu, Imana ni umucunguzi ikaba n'umukiza. You can find it in Deuteronomy 5:6 and 2 Corinthians 5:15. Ibyo wabisanga mu gutegeka kwa 2 igice cya 5 umurongo wa 6 n'urwa 2 rw'Abakorinto igice cya 5 umurongo wa 19. Let's see continually God's attributes. Mureke dukomeze turebe ibiranga Imana. Number 1, God is omniscient. Icya mbere, Imana izi byose. Meaning he knows everything. Bisobanuye ko akantu kose irakazi. Knowing everything. Izi byose. Job 37:16, Psalm 147:5 and 1 John 3:20. Ibyo wabisoma muri Yobu igice cya 37 umurongo wa 16, Zaburi ijana 47 umurongo wa 5 ndetse n'urwa mbere rwa Yohana igice cya 3 umurongo wa 20. Number 2, God is omnipresent. Ikindi kiranga Imana, Imana ibera hose icyarimwe. So God is fully present in every part of space. Ibyo bivuze ko Imana iba iri ahantu hose, ahariho hose icyarimwe ihuzuye rwose. He is fully present in every moment of time. Kandi mu gihe icyari cyo cyose n'akanya kariko kose ibihari. Psalm 139:1-12. Ibyo wabisoma muri Zaburi ya 139 umurongo wa mbere kugeza wa 12 n'Abaheburayo igice cya 4 umurongo wa 13. Yes, then you can find in the Revelation 1:8. Ibyo kandi wabisanga no mu byahishuye igice cya mbere umurongo wa 8. Number 3, God is omnipotent. Ikindi kiranga Imana nuko Imana ari nyirubushobozi bwose. So God is
all powerful, nothing is impossible to him. Rero imana ifite ubushobozi bwose niye nyiri imbaraga zose ntacyo itashobora. You can read it in Daniel chapter 4:17 and 25. Ibyo wabisoma muri Daniel igice cya 4 umurongo wa 17 na 25. Matthew 19:26. Muri Matayo 19 umurongo wa 26. Revelation 19:6. Ndetse no mu byahishuwe 19 umurongo wa 6. And number 4, God's attribute is God is immutable. Ikindi kiranga Imana cya 4 nuko Imana idahinduka. It means God is unchangeable because he is perfect. Bisobanuye ko Imana itahinduka itanahinduka kubera ko iraboneye rwose. Malachi 3:6. Ibyo wabisoma muri Amaraki igice cya 3 umurongo wa 5. Now, God's attributes, since in a sense these attributes define God, rero kubera ko ibi biranga Imana biyisobanura, these four attributes, ibi biyiranga bine, are called incommunicable attributes. Ibi byitwa cyangwa se babisobanura ko ari ibiranga Imana bitasangirwa. It means it only belongs to God. Ibyo bisobanuye ko byihariwe n'Imana yonyine. But there are God's communicable attributes also. Ariko kandi hari n'ibiranga Imana isangiza abantu. That communicable attributes flow from his loving concern for humanity. Ibyo biranga Imana yasangiza abantu biyivaho ikabihereza abantu. What are God's communicable attributes? None si ibyo biranga Imana ishobora gusangiza abantu ni ibihe? Number 1, love. Icya mbere ni urukundo. Number 2, grace. Icya kabiri ni ubuntu. Number 3, mercy. Icya gatatu ni imbabazi. Number 4, patience. Icya kane ni ukwihangana. Number 5, holiness. Icya gatanu ni kwera kwayo. Number 6, righteousness. Icya gatandatu ni ugukiranuka kwayo. Number 7, justice. Icya karindwi ni ubutabera bwayo. Number 8, truth. Icya munani ni ukuri. These attributes comes as a gift to man. Ibi biranga Imana ishobora gusangiza abantu ibibaha nk'impano ibibahaye. So that is why we call it communicable attributes. Iyo niyo mpamvu tubyita ibiranga Imana ishobora gusangiza abantu. Now all of the above about God we know it from the Bible. Ibi byose tumaze kubona ku Mana tubibona kandi tubimenya tubikuye muri Bibiliya. Number 3, we know God through Jesus Christ. Icya gatatu tubasha kumenya Imana binyuze muri Yesu Kristo. Through Jesus we can know the Father. Dushobora kumenyera Data wa twese muri Yesu Kristo. The Bible says in 1 John 5:20 and we know that the Son of God is come and hath given us an understanding that we may know him that is true, and we are in him that is true, even in his Son Jesus Christ. This is the true God and eternal life. Mu rwambere rwa Yohana icya 5 umurongo wa 20, Bibiliya iratubwira ngo kandi tuzi yuko umwana w'Imana yaje akaduha ubwenge ngo tumenye ukuri, kandi turi mu yukuri kuko turi mu mwana wayo Yesu Kristo. Iyo niyo mana yukuri n'ubugingo buhoraho. John 17:3 says, now this is eternal life, that they know you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent. Yohana igice cya 17 umurongo wa 3 nawe akatubwira ngo ubu nibwo bugingo buhoraho ko bakumenya ko ari wowe Imana y'ukuri yonyine, bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo. There is a term called Trinity. Hari imvugo ikoreshwa ivuga ubutatu. Trinity is the triune of God. Ubutatu butugaragariza ubutatu bugize Imana. As Christians, we believe that there is one God. Nk'aba Kristo twizera ko hari Imana imwe. We call it the God's head. Tubyita tuyita ubumana ubutatu ubumana. And this Godhead, kandi ubu bumana, composed of God the Father, bugizwe na Data wa twese, and God the Holy Spirit, bugizwe n'Imana Data, Imana Mwana n'Umwuka Wera. This is a unity of three co-eternal persons. Ubu ni ubumwe bw'abatatu bahoraho iteka ryose.
God is immortal, all-powerful, all-knowing, above all, and ever-present. Imana ntipfa ni nyiri ububasha bwose izi byose kandi hejuru ya byose ihoraho iteka ryose kandi bera hose cyarimwe. He is infinite and beyond human comprehension. Imana ntirondoreka kandi irenze imyumvire ya muntu. And yet known, we can know God through his self revelation. Nyamara nubwo bimeze bityo, Imana dushobora kuyimenya binyuze mu buryo bwayo yatwihishuriye. God is forever worthy of worship, worthy of adoration and service by the whole creation. Imana rero ikwiriye iteka kuramywa, igasingizwa ndetse igakorerwa nibyo yaremye byose. Deuteronomy 6 verse 4 says, "Hear, O Israel, the Lord our God, God is one Lord." Mu gutegeka kwa kabiri igice ya gatandatu umurongo wa kane, Bibiliya irambwira ngo, "Umva wa bwoko bw'Abisirayeli we, Uwiteka Imana yacu niwe Uwiteka wenyine." One thing we have to know is this text. Ikintu kimwe tugomba kumenya muri uyu murongo. Deuteronomy 29:29. Wo mu gutegeka kwa kabiri igice cya 29 umurongo wa 29. "Secret belong to the Lord our God, but those things which are revealed belong unto us and to our children forever, that we do all the words of this law." Nuko hatubwira ngo ibihishwe ni iby'Uwiteka Imana yacu, ariko ibyahishuwe ni ibyacu n'urubyaro rwacu iteka, kugira ngo twumvire amagambo yose y'aya mategeko. In the New Testament, Matthew 28:9, Jesus said, "Therefore, make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit." Mu isezerano rishya Yesu yivugiye ubwe muri Matayo 28 umurongo wa 19 ati, "Nuko mugende muhindure abantu mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera." 2 Corinthians 13:14 says, "May the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be within you all." Urwa kabiri rw'Abakorinto igice cya 13 umurongo wa 14 wakatubwira ngo, "Ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no kubana n'Umwuka Wera bibane namwe mwese." Yes, God the Father knew you and chose you a long ago. Ni ukuri Bibiliya ikakomeza ikampamiriza ngo mwatoranijwe nk'uko Imana Data wa twese yabamenye kera. And his Spirit has made you holy, and as a result you have obeyed him and have been cleansed by the blood of Jesus. May God give you more and more grace and peace. Mubiheshejwe no kwezwa n'umwuka kugira ngo mwumvire Imana, muminjagirwe amaraso ya Yesu Kristo, ubuntu n'amahoro bigwire muri mwe. 1 Peter 1:2. Tubisoma mu rwambere rwa Petero igice cya mbere umurongo wa kabiri. Now let's go to see God the Father. Rero mureke noneho turebe Imana Data. God the Father is God the eternal Father, is the creator, the source and sustainer. Imana Data ni Imana Uwiteka ushobora byose, Data umuremyi, isoko ya byose, ndetse ni narugira n'umutware w'ikirenga w'ibyaremwe byose. And sovereign, the ruler of all creation. Ndetse niwe mutware w'ikirenga w'ibyaremwe byose. He is just and holy and merciful and gracious, slow to anger, abounding in steadfast love and faithfulness. Arakiranuka kandi arera, n'umunyambabazi ndetse yuje ubuntu, atinda kurakara, yuje urukundo rudacogora no kudahemuka no gukiranuka. The qualities and the powers exhibited in the Son and the Holy Spirit are also revelations of the Father. Umwana w'Imana n'Umwuka Wera bagaragaje ibibaranga ndetse mu bubasha bwabo nabyo bihishura Imana Data. Yes, God the Father, in Genesis 1:1 we have read, "In the beginning God created the heaven and the earth."
Imana data iravugwa neza ubisomye mu itangiriro cya mbere umurongo wa mbere ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Revelation 4:11, thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power. Ibyahishuye igice cya kane umurongo wa 11 akaduhamiriza ngo mwami wacu mana yacu ukwiriye guhabwa icyubahiro no guhimbazwa n'ubutware koko. Hallelujah. Hallelujah. We are so thankful to have a God like that. Turashimira Imana cyane kandi biratunezeza kuba dufite Imana ngiyi ngiyi. I believe most of us have memorized this text, John 3:16. Nizera ko buri wese muri tuduteza amatwi yafashe mu mutwe iri somo ryo muri Yohana igice cya 3 umurongo wa 16. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believed in him should not perish but have everlasting life. Isomo ritubwira ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. No believer has ever doubted that the Father is divine. Nta muntu wizera, nta mwizera numwe wigeze ashidikanya ko data wa twese ari Imana. If we believe that God exists, then the three mentioned persons, Father, Son, and Spirit, must be the God we believe in. Rero niba twizera ko Imana iriho, ubwo rero ba batatu bavuzwe Imana Data, Mwana na Mwuka Wera, abo rero bagize Imana ndetse n'Imana twizera. Let's see God the Son. Mureke turebe Imana God the Son is God the Eternal Son became incarnate in Jesus Christ. Imana Mwana n'Imana yahindutse umuntu muri Yesu Kristo. Through him all things were created. Ibintu byose byaremewe muri we, and the character of God is revealed. Kandi muri we niho hashurirwa imico y'Imana. And salvation of humanity is accomplished. Kandi agakiza k'inyokomuntu kasohorejwe muri we. And through him the world is judged. Kandi muri we nimo isi izacirwa urubanza. Jesus is forever truly God. Yesu ni Imana yukuri iteka ryose. And he became also truly man, Jesus the Christ. Kandi nanone yahindutse umuntu nyamuntu Yesu Kristo. Jesus was conceived of the Holy Spirit and born of the Virgin Mary. Yesu yasamwe kubw'umwuka wera kandi yavutse ku mwari Maria. Let's read John 1, verse 1 to 3. Reka dusome Yohana igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza wa gatatu. In the beginning there was word. Haravuga ngo mbere na mbere hariho jambo. And the word was with God. Jambo yahoranye n'Imana. And the word was God. Kandi jambo yari Imana. He was in the beginning with God. Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere. All things were made through him, and without him nothing was made that was made. Ibintu byose niwe wabiremye ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. John 10:30. Jesus said, I and the Father are one. Yohana 10:30. Yesu yaravuze ati jewe na data turi umwe. John 14:9, Jesus said, he that have seen me have seen the Father. Yohana 10:95 akatubwira ngo umbonye ababonye data, uwo ni Yesu uvuga. But to the Son, God the Father says, ariko Imana data yabwiye umwana wayo iti, oh, your throne, O God, is forever and ever. Ariko iby'umwana wayo nabyo yarabyeruye iti, intebe yawe Mana ni iteka ryose. A scepter of righteousness is the scepter of your kingdom. Inkoni y'ubugabe bwawe ni inkoni yo gukiranuka. Hebrews 1:8. Abahebura igice cya mbere umurongo wa 9. In the Bible we found explicitly stated that Jesus Christ, the Word made flesh, the Son, is God. Muri Bibiliya tuhasanga bisobanutse neza bivugwa ko Yesu Kristo, jambo wigize umuntu, umwana w'Imana, ari Imana. Furthermore, the Son is attributed qualities that only divinity has. Rero umwana afite ibyangombwa bimuranga bifitwe n'Imana gusa.
We found out that the Son also is a creator, judge, he upholds, he is worthy of worship, and he has power to forgive. Rero tubona ko umwana w'Imana n'umuremyi n'umucamanza nawe ni usigasiye ibyaremwe akwiye kuramya no gusingizwa kandi afite ububasha bwo kubabarira ibyaha. Let's see God the Holy Spirit. Mureke turebe Imana umwuka wera. God the Eternal Spirit was active with the Father and the Son in creation, in incarnation, and redemption. Imana mwuka uhoraho yakoranye na Data wa twese, akorana na Mana mwana mu irema, mu kwigira umuntu kwa Kristo no mu gucungura umuntu. The Holy Spirit inspired the writers of the scriptures. Mwuka wera kandi ni nawe wahumekeye abanditsi b'ibyanditswe byera. He filled Christ's life with power. Niwe kandi wujuje ubuzima bwa Kristo imbaraga. He draws and convicts human beings. Yireherezaho abantu kandi akabemeza ibyaha. Those who respond, he renews and transforms into the image of God. Kandi abitabiriye irarika rye no kubireherezaho kwe abagira bashya akabahindura akabarimamo ishusho y'Imana. God the Holy Spirit sent by the Father and the Son to be always with his children. Rero mwuka wera yoherejwe n'Imana Data ndetse na mwana kugira ngo babane n'abana b'Imana. Yes, he extends spiritual gifts to the church. Ikindi kandi niwe ugaba impano z'umwuka kazi hitorero. He empowers the church to bear witness to Christ. Kandi ahitorero imbaraga zo guhamya Kristo. And in harmony with the scriptures leads people into all truth. Kandi afatanyije atanyuranyije n'ibyanditswe byera ayobora itorero mu kuri kose. And the angel answered and said to her, Luke 1:35, the Holy Spirit will come upon you and the power of the highest will overshadow you. Therefore, also, the Holy One who is to be born will be called the Son of God. Maraika yabwiye Maria muri Luka igice cya 35 ati, umwuka wera azakuzaho, n'imbaraga zisumba byose zizagukingiriza, nicyo gituma uwera uzavuka azitwa umwana w'Imana. Luke said that Jesus would be called the Son of God and he was born by the Holy Spirit. Luka yavuze neza ko Yesu yagombaga kuzitwa umwana w'Imana kubera ko yavutse ku bwa mwuka wera. John 14:16 says, I will pray to the Father, then he shall give another comforter that he may abide with you forever. Muri Yohani igice cya 17:16 Yesu yaravuze ati, nanjye nzasaba Data nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose. Acts 1:8 says, but ye shall receive the power after that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witness unto me both in Jerusalem, in all Judea, and in Samaria, and unto the utmost part of the earth. Yesu yongeye guhamya mu byakozwe mu gice cya 18 ati, icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpa mu Yerusalemu ni Yudaya yose ni Samaria no kugeza ku mpera y'isi. So God wants unity, equality, and plurality. Ahangaha rero tuhabonye Imana ari imwe, tubona ubumwe wigize mu batatu, tubona ko kandi bahwanya abo batatu, mbese n'ubwinshi mu bumwe. We have read this, Deuteronomy 6:4, hear O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Ibi twabisomye mu gutegeka kwa kabiri igice cya 6:4 ngo umva wa bwoko bw'Abisirayeli, we Uwiteka Imana yacu niwe Uwiteka wenyine. And in John 10:30, Jesus said, I and my Father are one. Ndetse no muri Yohani igice cya 10:30 Yesu yaravuze ati, jye na Data turi umwe. The Hebrew word one used in those texts is the same that is used to say that man and woman are one flesh. Ijambo ry'Igiheburayo rivuga umwe ryakoreshejwe muri iyi mirongo ni rimwe n'ibyakoreshejwe mu kuvuga ko umugabo n'umugore bahinduka umubiri umwe. Therefore, what the word involves is a complex unit. Rero iri jambo
rimwe ubumwe rivuze ubumwe busobekeranye. God is three persons in one. Imana ni abatatu muri umwe. Let's go and see another text, 2 Corinthians 13:14. Reka turebe irindi somo icyo ritubwira. The grace of the Lord Jesus and the love of God and the communion of the Holy Spirit be with you all. Bibiliya ikomeza kuduhamiriza mu rwa kabiri rw'Abakorinto 13 ngo ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no kubana n'umwuka wera bibane namwe mwese. Amen. And through what we have studied, we can conclude that God is one in three equal persons. Rero turebye kubyo tumaze kwiga byose dushobora kwanzura ko Imana ari imwe mu batatu. Who are co-eternal and united in purpose. Ni imwe mu butatu, abatatu bakorana, bahorana, bahoraho iteka ryose kandi bahuje umugambi. How about Trinity, this three, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, related to our salvation? No, nese aba batatu, Imana Data, Imana Mwana, Imana Mwuka Wera, bahurira bate ku by'agakiza kacu? Remember that if Jesus was not God, was not divine, muzirikane rero ko iyo Yesu ataza kuba ari Imana, then God's law would not be as sacred as God himself. Rero amategeko y'Imana ntiyari kuba arayera nk'uko yera. Because violation of God's law would be something for which a created being could atone. Ibyo niko byari kuba bimeze kubera ko kwica amategeko y'Imana byari kuba ari ikintu ikiremwa cyajyaga guhongerera. The law would be only as sacred as the created being and not as sacred as the creator. Iyo biba bityo amategeko yari kuba ari ayera nk'uko ikiremwa muntu cyaba ari kera. So we created being could atone for other sins. Iyo bimera bityo rero amategeko atera nk'uko Imana yera, twebwe abantu twajyaga guhongerera abantu bagenzi bacu. But listen to this. Ariko mutega amatwi iki ngiki. Sin itself would not be so bad if all it took to atone for it was the death of the creator, not the death of the creator to atone for it. It is not so bad if the creatures atone for it, not the creator. Icyaha nticyabaga kuba ari kibi ku rwego ruhambaye iyo biza gusaba ko gihongererwa binyuze mu rupfu rw'ikiremwa. Ntigihongererwe binyuze mu rupfu rw'umuremyi ubwe. But the fact it took God himself in the person of Christ to remedy sin, nyamara kuba icyaha cyarasabye Imana ubwayo muri Yesu Kristo kugira ngo abe impongano y'icyaha, presents to us powerful evidence of the seriousness of sin. Ibyo biduha igihamya gikomeye cyane cy'uburyo icyaha ari kibi birenze. Now, for our salvation, who must we thank for? None se ninde twashimira agakiza twahawe? Number one, the Father, because he loves us and sent the Son. Uwo duheraho ni Imana Data wa twese kubera ko yohereje umwana we. Number two, we thank the Son because he died in our place and he perpetually intercedes on our behalf. Dukurikizaho gushimira Imana mwana kubera ko yadupfiriye kandi agahora adusabira. We thank the Holy Spirit also because he exalts and glorifies the Son and he shows us the purity of his justice and the salvation we have in him. Dushimira kandi Mwuka Wera kubera ko ahesha ikuzo n'icyubahiro Imana mwana kandi akatwereka ubutungane no kwera ko gukiranuka kw'Imana ndetse n'agakiza twaherewe muri Yesu Kristo. John 15:26 says, but when the helper comes, whom I shall send to you from the Father, the Spirit of truth, who will proceed from the Father, he will testify of me. Bibiliya iratubwira muri Yohana 15:26 ngo umufasha naza uwo nzaboherereza ava kuri Data, ari we mwuka w'ukuri ukomoka kuri Data azampamya. Dear listener, nshuti uduteze amatwi, the Father, the Son, and the Holy Spirit, Data wa twese, Umwana n'Umwuka Wera, have pledged themselves
to make God's children more than conqueror. Biyemeje ko abana b'Imana barushishwaho kuba abaneshi. Through him that loved them. Binyuze mu wabakunze. The Lord is gracious and long-suffering. Uwiteka yuje ubuntu kandi arihangana. Not willing any should perish. Kandi ntashaka ko hagira n'umurimbuka. He has provided power to enable us to be overcomers. Yatanze imbaraga zitubashisha kuba abaneshi. Yes, God can be known. Nukuri umuntu yamenye Imana. How many of you believe that God can be known? Ni bangahe bizera ko umuntu yamenye Imana? I hope you believe. Nizera kandi twizera ko mubyizera. How many believe in the triune of God, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit? Ni bangahe bizera ubumwe mu bumana Imana Data, Imana Mwana, Imana Mwuka Wera? I hope you believe. Kwizera ko ibi mubyizera. Now do you want to thank God the Father, the Son, the Holy Spirit for making the plan of salvation for us? None se murashaka kandi mwifuza gushimira Imana Data, Imana Mwana, Mwuka Wera kuba barakoze umugambi w'agakiza ku bwacu? God is so loved the world. Imana yakunza bari mwisi cyane. And God can be known. Kandi Imana ishobora kumenywa. Let us pray. Mureke dusenge. Heavenly Father, Data uri mwijuru, thank you because you, our God, can be known. Turagushimira kuko uri Imana yacu dushobora kumenya. Thank you because you have revealed yourself. Turagushimira ko watwihishuriye. Through creation. Binyuze mu byaremwe. Through scriptures. Binyuze mu byanditswe byera. Through Jesus Christ. Ndetse no muri Yesu Kristo. Oh, thank you, Lord. Turagushimira Mana. For making the plan of salvation for us. Turagushimira kuba warakoze umugambi w'agakiza kacu. We thank you, God the Father. Turagushimira Data. We thank you, God the Son, Jesus. Turagushimira Yesu Kristo. We thank you, God the Holy Spirit. Turagushimira Mwuka Wera. As we continue studying your words, turagushima kandi turagusanga ubwo dukomeza kwiga ijambo ryawe. May we continue to build an intimate relationship with you. Turagusanga udufashe dukomeze kubaka umubano ukomeye uhamye tugirana nawe. More than that, may we all decide to walk with Jesus always. Turagusanga utubashishe kurushaho kwiyemeza kugendana na Yesu iteka ryose. Thank you, Lord, for hearing and answering our prayer. Turagushimiye Uwiteka kuko wumvise gusenga kwacu. Bless all our listener. Uhe umugisha umuntu wese uduteze amatwi. Throughout this country of Rwanda. Uri muri iki gihugu cy'u Rwanda. We pray in Jesus' name. Tubisabye byose mu izina rya Yesu. Amen. Amen.